Ameze Mana we, ubu ndumva mbese mukumbura. Mbaza ngo ameze ati ni umusore cyambere ibogari. Mana mwiza witeka. Ariko nawe urimo kuvuga nkagira ngo ni iki? Wumve ngo mwiza mwiza hahandi do. Twajyana hagati yo ku isi, wajyana ni ku isi se sinzi. Ikibazo mfite ubwoba bwo kuba kumwereka nkawe sijya nkwizera. Ese ni gukwereka umutwara ubuzima kibaruma kumubura ni uguhita ubuzima buhagarara. Niba se gushyira kuri iki cyane basi ngo mbimenye. Gusa ahubwo tumukore. Ibi ni ibigaragara, ibi ni ibigaragara, hari n'ibindi utabona. Ni ibigaragara, ni mwiza. Mbaza ameze ati ahubwo akirashaka tugende ugende umva afite amatsiko yo ko wamushyuhiye. Hoya ni ukumubona. Umukobwa bitebye ese umusore ni bwoko ki? Twari umusangirangendo. Tugende ariko nyine Shyira n'imitsi impeta. Umuntu arabafite noneho igikabyo ntituzamukira. Vuge munsi aba we nta makuru. Kureba gusa hari ikibazo mufitanye shimani tugende urebe ni abakobwa b'ubu mani tugende mu buzima bwanjye. Cyangwa uriya yari agiye nabonye umukobwa njya nubaka gusa ameze neza. Ese weho wajya ugabanya makiyaje mu gihe cyose? Ngo ni ujya ugabanya makiyaje. Bivuga n'umunwa. Urabona ukuntu abantu baba bari kumwe ukaza nta na disipurine, ukaza uhita ufata umuntu. Disipurine mbwira muko. Uretse ndavuze ngo uri kumanuka uri kuzamuka. Aho njya ntabwo kureba nshaka kumenya uyu nguyu ari iki. Ibyo ntabwo ugomba kubimbaza, nta nubwo ukwiye kumumenya, urumva? Ntabwo ukwiye kumumenya, urumva? Ndamubwira uyu ni Sobanurira banze nyindere. Ndakubwiye ngo uhita umanuka hano. Umanuka se uranjyana hehe? Wajya ugabanya ibintu nk'ibyo. Ngabanya iki? Reka mbikubwire neza noneho. Guhera iki gihe. Mbere yuko ugira ikintu kimbwira abanza umbwire uyu nguyu. No, guhera uyu munsi wibagirwe umuntu witwa izina ryanjye. Umwibagirwe mu bwonko bwawe umusibe. Ndavuze ngo uhita umanuka ugera. Ndamwibagirwa nibuka uyu. Umwibuka se ubwo uramwibuka mwese. Manuka ugihariye. Manuka ugihariye. Ariko se wowe wabaye. Ndavuze ngo manuka. Manuka ugere. Manuka. Oya, ibyo se ndabikubwira mwiki? Niba unkoze. Bugarutse, garuka hano, garuka hano. Turinde kuri kudusiga wari kugenda gutyo utatubwiye. Ukomeze urugendo rwawe. Uyu muntu se. Ndabibona ko nkubabaje. Nshaka kumenya uriya yari. Uriya mukobwa njye ngira ukuri kandi ujye unyizera, sibyo? Uriya mukobwa twize gukunda ariko naramuhakaniye byararangiye. Sinibaza ukuntu aza mu buzima bwanjye. Oya mbabarira. Ntabwo umuntu uretse umubwire ntabwo umuntu baba barahakaniye bamuhakanira kubera. Uriya mukobwa murakundana kandi. Oya be. Oya murakundana wimbeshya. Ntabwo umuntu si umuntu. Oya byumve nyumva. Mwarakundanye ariko n'ubu muracyakundana. Oya byararangiye kandi nta relationship dufitanye nawe. Ndumva ngiye bindenze. Oya mbabarira. Byabwo numva bindenze. Oya umva mbabarira. Umbabarira. Nise mbabarire gute? Basi mama amahirwe yanyu. Mbabarira.